muhaye ikaze na none kuri Bansed Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubageza ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote w'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda uruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kuba natwe no kumudushyigikira. Tujya kureba hamwe ikigisho cyiza ngira ngo abagore mu gihe agaciro, abagabo mu gihe agaciro, abasore mu gihe agaciro. Buriya umugabo nyamugabo ntavuga menshi, ntasakuza, ntagira amahane ku nshingano ze. Mujya mubibona kenshi mu ngo hari abagabo bakunda kugira amahane, binjira batontoma, binjira bavuga nabi, binjira rwose nta kintu kimwe kiri mu rugo bashima. Abagore ngira ngo munkurikira mu biha agaciro. Niba ufite umugabo ugira amahane akunda kuvuga nabi, buriya ni ikimenyetso cy'uko abakubwira yuko afite insecurity muri we. Hari ibintu abarimo guhisha, intege nkeya afite abarimo kuzihisha. Abagira ngo mu rugo mumwemere nk'umugabo umuha agaciro, gusa abagabo mubizirikane, umugabo ukunda gutontoma mu rugo, akunda kumenagura ibyo asanze, abwira umugore n'ababwira abana nabi, iyo bamumenyereye bamuca amazi bakamusuzugura. Umugabo rero nyamugabo uzi icyo ashaka mu rugo rwe, ushaka ko urugo rwe rutera imbere rumera neza, ntabwo avuga nabi, ntabwo atontoma, ibintu byose abikora mu ituza ndetse no mu rukundo. Iyo ashaka kugira ikintu abwira umugore, cyane ko aba yaramushatse akuze, amubwira mwubashye mu cyubahiro, amubwira neza. Rero bagore, nuzabona umugabo wawe akunda kukubwira n'abatontoma, ahubwo cukumbura umenye intege nke ze. Ibintu abarimo kuguhisha ni ibiki bituma akubwira nabi ngo mutinye? Nujye kumenya ibyo abarimo. Abagabo benshi aho bava bakagera bakunda kuvuga nabi mu ngo, baba bafite intege nke mu buzima, baba bafite ibintu baba bashaka guhisha kugira ngo abagore n'abana bajye binjira babatinya. Ariko iyo umenye neza ko hari ikintu yahishe, ukakivumbura, ukamenya intege nke ziwe zituma atabasha, ziba zimutera gukora nabi, iyo amenye yuko wamuvumbuye, nawe noneho ntiyongera kuvuga wihagararaho. Mubyibuke neza yuko umuntu yagusuzuguye ukamwemera akagusuzugura, n'ubundi urugo rurangira nabi. Niyo mpamvu rero kwihagararaho ni byiza. Muzabicunge mubirebe. N'inzu yurimo kubaka inzu, utangira kuri fondasiyo, ugafata amabuye ugashyiramo amasima, warangiza fondasiyo bakayisiba, ibi mbese iri ahantu ntibushobora no kuyibona. Noneho inzu yo hejuru niyo tubona, ariko ibiri munsi muri fondasiyo biba bitagaragara. Niyo mpamvu iyo ushatse kumenya ngo inzira ikomeye izaramba, nuko fondasiyo yayo iba ikomeye. Nibwo uzabona inzu imaze imyaka n'imyaniko igihagaze. No mu rugo niko bimeze. Fondasiyo y'urugo ni umugabo. Umugabo rero nyamugabo ahora atuje areberera urugo rwe, areberera abana n'umugore, ntarambirwa kubanezeza, abambika, abagaburira, iyo bibaye ngombwa batwara hanze gusohoka bakaya kwishimira ibyaremwe, cyangwa se akabatwara no muri resitora badasanzwemo, abana abarihira amashuri, ntabwo bimurambira. Ariko bijya bitangaza, ujya kumva ukumva umugabo aravuze ngo wa mugore we narakuzanye ntiwanzanye, ukumva umugabo aragucyurira umugore we urasa neza kubera ko nkugaburira, urasa neza kubera ko nkwambika. Ariko ibyo ni inshingano ze. Nta muntu uyobewe yuko nyine yazanye umugore atamuzanye. Nta muntu uyobewe yuko ari ufite ubushobozi bwo kwishyura izo fakture, ntabwo rero ugomba kurambirwa kuzishyura, kuko ni inshingano zawe nk'umugabo. Umugore nubwo yaba adafite akazi ari mu rugo atunganya iby'urugo akita ku bana, umugabo ntibyamubuza kumutunga. Rero kujya kumucyurira umubwira nabi nta kintu bimaze. Rero bagabo mukunda kugira amahane yo kuvuga nabi, umugabo nyamugabo ntavuga nabi. Umugabo nyamugabo natontoma. Umugabo ufite imbaraga za kigabo kandi uzi ikintu ashaka mu rugo ntagavuga nabi, ibintu byose ahubwo byo mu rugo abishyira ku murongo, izo fakture akamegeza yishyurirwa, ibiryo niba byashize muri stock akabimenya, akitanga amafaranga yo kugira ngo bagure ibindi mu gihe umugore adafite akazi. Abagore badafite akazi akenshi babaranagowe kubera yuko ibintu byose ari umugabo uri bubikore, nibo bagira gutya bakabacyurira.
akirengagiza neza yuko uwo mugabo yabaye umugabo kuko umugore hari yitwa umubyeyi kuko abana bahari rero nshuti mukundwa wo nkurikiye bizirikane umugabo nyamugabo rwose ntabwo ajya sakuza ahubwo ibyo mu rugo rwose abicunga neza akaba umutekano akaba ibyishimo akabambika ibibazo umutekano n'ijye batariye n'ijye batambaye nago yifuza ko umugore n'abana bagera mu nzira ngo babaseke uko basa nabi umugabo nyamuzima nezezwa no kuba umugore we asa neza amwenyura nago yifuza ko umugore warira ariko birababaza bikanatangaza ko umugabo atinyuka akareza umugore harimo n'abatabakubita kuko bazi neza yuko babihanirwa bakabica iyica rubozo mu rugo ahantu atabona rero umugabo nyamugabo nashaka kwikora umugore w'ibyo bintu nagwa mukore yica rubozo namutuka narwana namukubita abana abarera neza kandi mu rukundo mu kinyabupfura bijya bibabaza kubona umugabo adafata neza wa mu rugo ariko wakifuza ko bamufata neza nagwa bagaburira ariko we yatakira avuga ati ibiryo mwatetse birihe na amafaranga yo guteka yo kugura ibyo guteka yasize umugabo kabona abana ntiyabitayeho umumama waba kabitaho bamara gukura ugasanga umugabo araje atabana banje nyamara bakura nago yarahari mujye muzirikana yuko umubyeyi nagaru wabyaye umubyeyi nuwareze abagabo rero babanyamahane basenye ingo abagabo benshi babanyamahane bararambirana abagabo benshi babanyamahane nago batanga amaranga mutima umuntu ahora yigunze umuntu ahora arira ahora yifuza ikintu cyatuma abona nibara n'umusumwa wo kumwenyura no guseka rero umugore yabirambuwe abivamo rero niba udashaka kwisenya mu bugabo ubucuti mukundwa nkurikiye yiga kuvuga neza yiga gukora ibintu neza muri gahunda mu rugo abantu batahe utahe bishimye ahubwo babona ko watinze no gutaha baze bakwakira bishimye baje kugusanganira bishimye ariko birababaza iyo umugabo atashye mu rugo umugore yibereye muri televiziyo yibereye kuri telefone yibereye ku buriri akahaguma ntabenye ko umugabo yatashye birababaje ko n'umupapa ataha abana ntibajye kumwakira kuko bamufata nk'igisimba bamufata nk'intare nyamara muzacunge n'intare iri kumwe n'intare y'ingore n'ibyana biba biguwe neza ariko birababaza kubona umuntu ufite ubwenge atabasha kwara neza nawo mu rugo rero mbisubire mu mugabo nyamugabo arangwa n'amahane ntarangwa no kuvuga nabi ntarangwa no gutontoma ntarangwa no kwinubira inshingano ze ngo yinubire ko yahahiye abantu abana yinubire ko yabarihiye amashuri ngo arahenze yinubire ko yambika umugore yindi nubire ko amugaburira umugabo nyamugabo ahora anezezwa no kubona biwe batera imbere rero nshuti zanjye kwirinda ruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira byo ntavuze nyakire muri comments niba umushya kwica no kura like wa subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe icyo gice cyo kubana namwe mwe na dohotewe impuhwe naho ubutaha muri video ikurikira bye bye.